uwo munsi hazazurwa bapfiriye muri we, ugasaza amagara amazina yawe bose ubutako cy'ubugingo. ariko n'abashinzwe umutekano wo mu muhanda badusabye yuko habanjije korobiyari ibyo byaba byiza, noneho undi wese akaza gukurikiraho nyuma. Mubyubahirije gutyo gahunda yacu umunsi yagenda neza ikoroha, kandi Yesu abaho umugisha. Reka rero dusaba abashumba mwese muze muherekeze, noneho n'abandi muze turagenda dukurikiraho nk'uko protokoli imeze hano imbere. Ubwo rero baradushyiraho umuziki hariya mwiza ugendanye n'iki gihe kugira ngo bikorwe neza. Rero abashumba mwihute munyure hano, abapasitoro bose munyure hano muherekeze, ariko namwe muragenda musohoka no kugira ngo n'abandi babone uko bagenda binjira. Wa muziki badufashe bawuzamure kugira ngo uze kudufasha. Umukozi w'Imana warezemo benshi icyizere, uvuka wabereye benshi urugero rwiza, wigishije benshi gukomera, wigisha benshi kubabarira, watwigishije kubana n'ibikomere, tubwira ko hari ibikomere bitajya bivaho, utwigisha kubana nabyo, wadusigiye umurage w'urukundo. Amateka yawe tuzayasigasira. Turakuzirikana, usize amashami, ikivi cyawe tuzakiza. Pasiteri Niyonshuti Theogene, tukwifurije iruhuko ridashira, ruhuka mu mahoro. Urahirwa kuko wapimwe. Hano barimo kugera hariya bamugakoresha amatelefone mufotora, rwose ntabwo tubibemereye. mukore neza muri gahunda yo gufotora aho ngaho no kwitabira telefone aho ngaho imbere, rwose ureke tumuhe icyubahiro kimukwiriye nk'umukozi w'Imana. Protokole muri mwe imbere binjire telefone bazishyize mu mifuka, telefone babyihorere. Ije abo bantu bafungura inzira aho ngaho, abo bantu bafungura inzira basohoka aho uko batambuka mu marembo mufungura inzira. Andre umukire
isi ibaga nta kinya ubwibone uwabureka kwiyemera bikazibukirwa tukubaha Imana rugira byose iyi si ibaga nta kinya isi ibaga nta kinya ubwibone uwabureka kwiyemera bikazibukirwa tukubaha Imana rugira byose ikadushukisha uduhenda abana twayo bamwe ikabatera kuba ibyigenge bakibagirwa ku iherezo rizaza umunyabwenge yita ku iherezo ryawe isi iguhenda kandi ihemba nabi nabonye iyi si tujijisha ikadushukisha uduhenda abana twayo bamwe ikabatera kuba ibyigenge bakibagirwa ku iherezo rizaza umunyabwenge yita ku iherezo ryawe iyi si ibaga nta kinya isi ibaga nta kinya ubwibone uwabureka kwiyemera bikazibukirwa tukubaha Imana rugira byose tukubaha Imana rugira byose tukubaha Imana rugira byose umukene cyane nabonye uwarukomeye ahindutse uworoheje nabonye uwakomerwaga amashyi isi muhindukaga habwa induru iyi si ibaga nta kinya isi ibaga nta kinya ubwibone uwabureka kwiyemera bikazibukirwa tukubaha Imana rugira byose iyi si ibaga nta kinya kuri njyewe na Sabe yari mukuru ariko yajyaga dufata nk'ababyeyi be by'umwihariko mu mwanya mpagaze ahangaha sinzi niba mwarabibonye mu biganiro bitandukanye ni njyewe Pasiteri Theogene yabwiye ati fata telefone yanjye ufungurire YouTube channel duhera ku bantu 0 ndabyibuka iyi ngiyi muri gukurikiranaho live streaming yigeze kumbwira ati iyi password uzayifate mu mutwe ku buryo n'umudamu wanjye nayibagirwa nibura igihe bizaba ngombwa ko cano ikenerwa uzaba uhari n'ikimenyimenyi mu byangoye mbere yo kuza kuvuga iri jambo ni uko kuva ejo ari njye uri gukoresha telefone ya pasiteri telefone ni iyi ngiyi madamu yayimpaye kugira ngo dufashe abantu babashe gukurikira live hano muri iyi telefone hari gutambukamo ubutumwa bumubwira buti ruhuka mu mahoro pasiteri twagukundaga n'ubundi uca muri telefone nonaha
icyo kintu ubwacyo nagitekerejeho ejo bambwira bati uboneke ube hafi, niba wibuka password ya YouTube channel ya Pastor Theogene kugira ngo uze kudufasha bitambuke live. N'ababeshye bantu muteraniye aha, Pastor Theogene uburyo nabanye nawe n'uburyo yabanye na Sabe ku Isimbi TV n'uruhare itangazamakuru by'umwihariko uhereye ku rya gospel ndetse natwe dukora itangazamakuru rivuga ku buzima busanzwe, twageze aho Pastor Theogene abo umuvandimwe kurenza n'abo mu muryango wacu. Umwaka ushize napfushije murumuna wanjye, Pastor Theogene n'umugore we baradutabaye, guhera mu kiriyo n'ibindi byose bitandukanye. Nta gihe kinini cyashize Sabe nawe apfusha murumuna we, gushyingura twari twagiye Musanze mu ntara y'Amajyaruguru. Pastor Theogene yaradutabaye adukomeza mu bihe nawe atarakomeye. Ni umuntu wagize ibikomere by'amateka birenze ibyo twebwe twari dufite, ariko mu buzima bwe muzimo ni umuntu wiyimye kugira ngo inyungu za benshi cyangwa se umurimo w'Imana ukorwe. Niba muzi uruhare yagize abana bo mu muhanda, abo yagiye avana ku muhanda, abo yagiye avuga amateka banyuzemo, abafungiwe n'abandi, abo bantu Pastor Theogene yarabazanye babana iwe mu rugo n'abana be basangira ku isahani imwe. Yarabivugaga mu mateka, abantu wenda bakagira ngo nizamvugo tuvuga muri iyi minsi zo gutwika. Ndabyibuka hari umunsi nabasuye turi mu gihe cy'icyorezo, murabizi imirimo ntiyari hari, insengero zifunze, uburyo bwo kubaho bugoye. Nasanze Pastor Theogene ari uri gukata amashu kugira ngo baze kurya n'ibijumba. Gusa uburyo yakatagamo amashu wabonaga ko atabizi. Yari umuntu witangira umuryango. Muri ruriya rugo habamo abantu barenga 25 bahaba buri munsi, bagomba kurya buri munsi, bagomba kunywa buri munsi. Bivuze ngo muri ruriya rugo abasirimu hari ibyo mwita breakfast na supper, ibyo muri ruriya rugo biboneka gake, ariko ku gake kose kabonekaga cyangwa se ifunguro rya mu gitondo rya saa sita na nimugoroba byari kubera imbaraga za Pastor Theogene udafite ubushobozi. Ubwe yigeze kunyibwirira ko hari igihe yabwiye umugore we mama Pastor inshuro nyinshi, abwira ko agiye guhahira umuryango, akagaruka mu modoka azanyemo imbobo 2. Arihaho ntarya azanye umwana wo ku muhanda wanywaga urumogi, mu mvugo tukunda kubita abamayibobo cyangwa ibirara. Uwo muntu agahita amugeza mu rugo kugira ngo azanire ifunguro umuryango, ukaba ari wo mwanya ahubwo wo gusobanurira umuryango impamvu abazaniye undi muntu. Ibikomere bya jenoside by'amateka yanyuzemo nibyo byagiye bimukomeza, yumva kwiriye kuzafasha no gutabara. Sinzi niba Apotre Mignone Kabera ari hano, arahari? Sinzi niba hari, ariko uko byagenda kose araza gukurikira iyi video. Pastor Theogene yamumbwiyeho mu buryo bwihariye. Yari umubwiriza butumwa, aba mwarimu, anyura muri izo nzira zose. Dushimira n'itorero rya ADEPR ryamwemereye kuba pasiteri, atarize, ahurirana n'ubuzima yavuyemo bwo ku muhanda. Nk'uko yagiye abivuga, nta cyizere yari afitiwe mbere y'uko aba pasiteri, ariko nyuma y'uko abaye pasiteri ubuzima bwa benshi bwarashobotse, n'ubwe burashoboka. Kubera abaye pasiteri nawe ubwe yababwiraga ko ari fiyeri ridasanzwe, umwana wo ku muhanda ahagarara imbere y'itorero nk'iri agasezeranya. Umuntu wicaraga muri church, abadamu bagahisha amasakoshe n'amatelefone bakavuga batatanyiba, ngo umuntu yageze igihe abuwe icyubahiro. Ndabizi neza ko umuntu uri hano mu mutima wawe hari icyo Pastor Theogene yamaze, hari uruhare yagize mu buzima bwawe. Dukomere amashyi menshi Imana mu mwanya nk'uyu. Ngana ku musozo, mwese murabyibuka Apotre Mignone Kabera yigeze kugurira pasiteri amatike y'indege ngo we n'umugore bajye kuruhuka no kurya ubuzima, kwishimira kugenda mu ndege.
mu by'ukuri pasiteri iyo ndege ntayo yuriye, ndabyibuka ku itariki 25 Ukwakira 2022 twari kumwe ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali i Kanombe. Njyewe na Sabe twari tugiye kugira urugendo rw'akazi mu gihugu cya Kenya. Pasiteri Theogene twafatanye ibiganza, kubona umugabo nk'uri yari kurira, aravuga ati muri abavandimwe banjye, muri abantu nkunda, ariko Apotre Mignone ya mafaranga yampaye ngo ngura amatike mwokabyara mu indege mwebwe mugende muyigendemo, ariko ayo mafaranga nayafashishije abatishoboye no gufasha abana ndera mu rugo. Pasiteri Theogene yari wa muntu ushobora kuba afite ibihumbi 10 akaza akaguhahira wowe iwe mu rugo, ibyo basigaranye birashira uwo mwanya. Yaravuze ati ntacyo byaba bimariye kugenda muri iyo ndege, murabyibuka na pasiporo ye yarayerekanye. Aravuga ati nzabwiriza ubutumwa ku isi hose bice no kuri izi mbuga nkoranyambaga, ariko kugenda mu ndege umuryango wanjye ushonje, abana banjye batabonye minerval, inzu yanjye ituzuye n'ibindi bibazo, abo mfasha n'abandi, ntacyo byari bimaze. Reka nsoze mvuga nti nk'abanyamakuru twishimiye uwo Pasiteri Theogene yabaye we kuva tumenyanye nawe. Hari benshi bahuye nawe akagira umugisha kubera izi YouTube channel dukoresha, nubwo mu buzima bwa benshi cyangwa abadukurikira bazifata nk'ibintu bidasobanutse cyangwa se ndabivuga mu mvugo bikoreshwamo nk'ibintu reka kuyikoresha. Turi muri ADPR, turi muri church, ariko izo YouTube channel dukoresha abantu batumva bapinga nizo zubakiye Pasiteri Theogene iriya nzu twamusezereyemo, nizo zafashije aba bana bavuye ku muhanda bakabona ubuzima. Uwo twakundaga kwita Keza ni umusore, ntabwo ari umukobwa, afite flight yagombaga kugenda ku wa gatandatu ajya kwiga muri Canada. Kubera umugisha yagize, pasiteri amuvanye ku muhanda, azagenda ku itariki 17. Dore nguri yari hariya hafi, siwe wenyine navuga, hari benshi Pasiteri Theogene yahinduriye ubuzima, natwe turimo. Ariko nk'abanyamakuru bantumye ngo dushimire buri wese, si umukristo wa ADPR gusa, uwo ari we wese wagize uruhare mu buzima bwa Pasiteri Theogene. Tubifatemo isomo ryo kwicisha bugufi, tubifatemo isomo ryo gutekereza ku iherezo ry'ubuzima bwacu. Dukomera amashyi mama Pasiteri kandi tumwifurize gukomera. Murakoze cyane.